DJ Benda yimwe igihembo yari yiteze kubona iri joro ryakeye. Ku mugoroba washize ubwo Benda yari aho isango isango yatangaga ibihembo by'umwaka, Benda we yaje yiteze ko agomba kubona igihembo hagati yo kuba ari buhabwe icy'ubu DJ cyangwa icy'ububyinnyi, kuko twese tuzi yuko byose abivanga abikora, ari umubyinnyi akaba n'umu DJ. Benda we yaje nyine nk'umu influencer usanzwe, nk'umubyinnyi cyangwa umu DJ, yaje yizeye ko ari bubone igihembo. Sinzi aho amakuru yari yayakuye, gusa inkuru mbi ibabaje byaje kurangira Benda atahiye aho atababaye. Nyuma umunyamakuru amubajije ati: "Se Benda, bino bintu bibonye ute nk'umuntu ubu twese twari twiteze ko ari bubone igikombe akaba ntacyo ubonye, bimeze bite, uriyumva ute?" Benda yavuze ati: "Rwose sinzi uko bimeze, gusa njyewe igikombe sinjya nkibona. Niba nzakicurishiriza, niba nzajya ku muntu ukore usudira akansudirira igikombe, agashyiraho amarangi akampa, sinzi, gusa mu nsengeri nanjye nzabona igihembo." Ni amagambo Benda yavuze. Ndagushimira ko urebye video, kanda follow cyangwa sub bitewe n'aho mbonye, kugira ngo n'ejo tuzabashe kubana, ubone amakuru mbagezaho ya buri munsi. Murakoze cyane.